Gusoma Bibiliya ku buryo burambuye Iyimukamisiri umutwe wa gatatu. Musa yari aragiye ubushyo bwa sebukwe Yetero umuherezabitambo w'i Madiyani. Ayobora ubushyo hirya y'ubutayu maze agera ku musozi w'Imana i Horebu. Nuko umumarayika w'Uhoraho amubonekera mu kibatsi cy'umuriro waka mu gihuru rwagati. Musa aritegereza asanga umuriro ugurumana mu gihuru cyose, ariko cyo ntigikongoke. Musa aravuga ati, reka njyeyo ndebe aka kataraboneka n'impamvu ituma igihuru kidakongoka. Uhoraho abona aje hafi kureba ibyo ari byo, nuko Imana imuhamagarira mu gihuru rwagati iti, Musa, Musa. Undi ati, ndi hano. Nuko Imana iramubwira iti, wikwegera hano ndetse kuramo inkweto zawe, kuko ahantu uhagaze ari ubutaka butagatifu. Irongera iti, ndi Imana ya so, Imana ya Aburahamu, Imana ya Izaki, Imana ya Yakobo. Musa yipfuka mu maso kuko yatinyaga kureba Imana. Uhoraho aravuga ati, amagorwa y'umuryango wanjye uri mu Misiri narayitegereje, kandi imiborogo baterwa n'abakoresha b'imirimo narayumvise, n'imirimo n'imiruho barimo ndayizi. Ndamanutse ngo mbagobotore mu maboko y'Abanyamisiri, maze mbavane muri icyo gihugu mbajyane ku butaka bw'indumbuke kandi bugari, mu gihugu gitemba amata n'ubuki, ahantu hatuwe n'Abakanahani n'Abaheti n'Abahemori n'Abaperizi n'Abahivi n'Abayebuzi. None ngaha induru y'Abayisraheli yangezeho, maze mbona ukuntu Abanyamisiri babica urupfu rubi. Ubu ngubu rero genda ngutumye kuri Farawo kugira ngo uvane mu Misiri Abayisraheli umuryango wanjye. Musa abwira Imana ati, jyewe ndinde wo gusanga Farawo no kuvana Abanyamisiri mu Misiri. Imana iravuga iti, ndi kumwe nawe, kandi dore ikizakubera ikimenyetso ko ari jye wagutumye. Numara kuvana umuryango wanjye mu Misiri, muzasengera Imana kuri uyu musozi. Imana ibwira Musa izina ryayo. Musa abwira Imana ati, ngaho rero ningende nsange Abayisraheli. Babwire ngo Imana y'abakurambere banyu yabantumyeho. Nibambaza ngo izina ryayo ni irihe, nzabasubiza ngo iki? Nuko Imana ibwira Musa iti, ndi Uhoraho. Irongera iti, uzabwire utyo. Abayisraheli bati, Uhoraho niwe wantumyeho. Imana yongera kubwira Musa iti, uzabwira Abayisraheli uti, Uhoraho Imana y'abakurambere banyu, Imana ya Aburahamu, Imana ya Izaki, Imana ya Yakobo yabantumyeho. Ngiryo izina ryanjye iteka ryose, nguko uko bazajya banyita banyambaza kuva mu gisekuru kujya mu kindi. Genda rero ukoranye abakuru b'imiryango ya Isirayeli, maze ubabwire uti, Uhoraho Imana y'abakurambere banyu, Imana ya Aburahamu, Imana ya Izaki, Imana ya Yakobo yambonekeye maze arambwira ati, niyemeje kubagoboka kandi nzi ibyo mugirirwa mu Misiri, maze ndavuga nti, nzabakura mu magorwa murimo mu Misiri mbajyane mu gihugu cy'Abakanahani n'Abaheti n'Abahemori n'Abaperizi n'Abahivi n'Abayebuzi, igihugu gitemba amata n'ubuki.
bazumva ijwi ryawe, maze wowe n'abakuru b'imiryango ya Isiraheli musange umwami wa Misiri, muzamubwire muturaho Imana y'Abaheburayi yaratubonekeye. Ubu ngubu rero uturekure tujye mu rugendo rw'iminsi itatu mu butayu utura ibitambo. Uhoraho Imana yacu, nzi neza ko umwami wa Misiri atazareka mugenda keretse yagize ukuboko kw'ingufu kumucogoza. Nzarambura rero ukuboko kwanjye maze nyogoze Misiri, mpakorere ibitangaza byinshi batera ubwoba. Nyuma yabyo Farawo azabareka mugende. Nzatumiye imbaga ibona agahenge ku Banyamisiri, maze igihe muzahagurukira mwe kuzagenda amaramasa. Ahubwo buri mugore asange mugenzi we baturanye cyangwa umucumbikiye amutira ibintu bya feza n'ibintu bya zahabu n'imyambaro muzambika abahungu n'abakobwa banyu, bityo muzasahure Abanyamisiri. Iryo ni ijambo ry'Imana. Uyu mutwe wa gatatu bagiye badusobanurira muri Bibiliya ntagatifu hasi hari icyo bagiye batubwira. Horebu, umusozi Imana yigaragarijeho Abayisraheli ufite amazina abiri. Hari ubwo bawita Horebu, ubundi bakawita Sinayi. Umumarayika w'Uhoraho, Imana ntigaragara ariko ishaka kwimenyesha abantu yigaragaza ikoresheje uburyo ubu n'ubu, nk'umuriro, igicu ndetse no mu gisa n'umuntu. Icyo gihe Bibiliya ivuga ko ari umumarayika wayo uboneka. Utwa gatatu murongo wa munani, ku butaka bw'indumbuke, Imana yemeza kuzuza amasezerano yagiranye na Aburahamu, Izaki na Yakobo, nubwo bazabakomokaho igihugu bazaturamo mu mahoro. Reba intangiriro umutwe wa 15. Icyo gihugu cyitwa Kanahani kuko Abakanahani aribo benshi bari bagituyemo. Igihugu gitemba amata n'ubuki. Ni ukuvuga ko icyo gihugu gifite urwuri rwinshi kandi cyera bishimishije, ku buryo umuntu anywa amata akarya imbuto nziza uko ashaka. Gatatu 14. Uhoraho Imana ihishurira Musa izina ryayo. Ni naryo Abayisraheli bagomba gukoresha bambaza Imana y'ababyeyi babo yabakuye mu bucakara. Nanone ntibibujijwe kwita Imana yandi mazina, ariko yo ubu ihisemo kwitwa Uhoraho kugira ngo yumvishe umuryango wayo ko ihora iruhande rwawo ngo iwukize, kandi ko izahora iteka hamwe nawo. Gutura ibitambo. Abaheburayi bari bafite amatungo menshi. Mu ntangiriro ya buri mwaka, imvura y'ubukonje n'ubukonje imaze gushira, bateguraga ibirori n'iminsi itatu yo gusenga kugira ngo basabe Imana kubarindira amatungo n'ingo byabo. Musa asaba Farawo uruhusa rwo kujya gutura ibyo bitambo mu butayu nk'uko byahozeho, ariko we yateganyaga kutazagaruka mu Misiri. Farawo yanga ko bava mu Misiri kuko yari yamenye imigambi ya Musa. Akanyuma twa gatatu murongo wa 22, muzasahure Abanyamisiri. Kubatwara ibyo bintu by'agaciro byari nko kwishyura ibihwanye n'imirimo yose Abayisraheli bari bakoze ku gahato. Twebwe si isomo ritubwiye iki? Ijambo navuga ko ryiza riri muri iri somo riravuga ngo numvise amaganya y'umuryango wanjye uri mu Misiri. Numvise amaganya. Uhora aravuga ati amagorwa y'umuryango wanjye mu Misiri narayitegereje, kandi biborogo baterwa n'abakoresha imirimo narayumvise, n'imiro barimo ndayizi. Gatatu karindwi. Iyimukamisiri gatatu karindwi.
amagorwa ndimo amagorwa urimo ukurara udasinziriye kubera urwayi ukurara udasinziriye kubera bakuvuze kubera bakwanga ukurara ugowe n'ubukene no gutekereza aho uzakura minerval uko umuntu agusahuka buri kimu ukimuha amagorwa urimo uharahara yazi ntuzigera utekereza ko uhoraho hari na kimwe kimusoba mu buzima bwawe mu buzima bwanjye ikindi gishimishije muri iri somo muri uyu mutwe wa gatatu ni izina ry'uhoraho ndi uriho muri biraza z'igifaransa ngo je suis qui suis uriho kiyega uriho naga ryenga gatatu qui suis uriho kirwanda baragenekereje bati uhoraho ariko undi ni uriho uhari qui suis je suis ndongo ngo ndi uhari uhoraho uri sinanuko mbisobanura ariko ni nk'icyo bisatse kuvuga bivuga k'Imana ihari wa k'Imana iriho wa k'Imana ihoraho wa k'Imana hagiye itariyo ni muri au présent il est toujours présent il est là il est celui qui suit il est je suis ndi je suis nduriho nduhari nduraho kubisobanura biragoye ariko uko ngenekereje nze ko mubyumva uyenda kuvuga igifaransa I am yambwiye ko I am uhari mu cyongereza nduhari nduhuri nduriho nduhoraho uko nari mbivuga ngo Imana nta kisa mu buzima bwawe bwanjye kuko yo irahari nyine ihoraho niryo zina ryayo yave niryo zina ryayo tuzakomeza tuzirikana uburyo Imana igaragaza musubasha bwayo Imana igatora Musa ngo Aroni ngo abe umufasha wa Musa Musa aza gusubira mu Misiri asanga umuryango mbese muri iminsi tuzumva uburyo umuryango w'Imana wagobotowe na Musa n'Imana ubwayo ibiganza by'Abanyamisiri umwanzuro ni uwo ngo ni uko Imana itanta kisa mu buzima bwanjye cyangwa ubwawe kandi Imana ikadora hafi dukomeye tubyoherwe n'ibyanditswe bitagatifu muranyihanganira ko ntarakora bya bibazo ku gitabo cy'intangiriro ariko ndabizirikana uyu mutwe wasabye abacu bapfuye iyo nambaye yotore ya Violet twibutsa ko twese inzira yacu ni imwe dufite aho dusabira ariko kandi inzira natwe tuzanyuramo tuba turi Imana yabaduhaye kandi watuze heza niba hari abakiri mu isukuriro umunsi uzatoranya bawe manu uzatubabarire abamarayika bazatunganya Imana kuzana rubanda ngo rukiranurwe umunsi uzatoranya bawe manu uzatubabarire umugoroba mwiza